Yeah, I mean, the last season I've been in since I came in Rwanda, I've been in Sunrise, but ndi mu mwaka wa nyuma muri Sunrise. Kuva naza mu Rwanda na yindi kipe nigeze nkinira gusa igihe kirageze ngo mpindure icyerekezo. Kuri ubu ndacyari umukinnyi wa Sunrise kandi nizeye kuzakura agahigo k'umukinnyi watsinze ibitego byinshi, kuko nibura ndashaka gutsinda ibitego 22. Mu buzima wakifuza gutunga umukinnyi mwiza kandi ukamutunga igihe kinini, gusa hari igihe biba ngombwa ko mutandukana. Sometimes you just have to move on. That is to be. Ibyo ngibyo ni ibanga ryanjye ntakirwa nkubwira. Presently I don't have a particular place I'm going, but gusikiriho kuri ubu sindafata umwanzuro waho nzerekeza, ariko hari telefone zimpamagara ubutumwa bugufi ngenda nakira bakansaba ko naza gukinira ama ekipe yabo. Gusa ibyo byose mbifata nk'inzitizi zambuza kugera ku ntego yanjye. Abantu bose mbabwira ko Babo azaba yigenga guhera mu kwezi kwa gatandatu. Kubw'ibyo rero bandike nshyireho agahigo kanjye, ubundi nzafata umwanzuro w'ejo hazaza nyuma, ariko ubu sindabifataho umwanzuro. Then I can decide my future. Now I've not decided yet.